we hear of this? Jesus! Jesus is Lord! God have mercy upon us. Oh my God, bro. Nta karibi hari se bro? You be mumu. Karibu isi hari bro. Karibu isi iboneka mu gihe cyo kurya. Irahari. Nari ngize ngo nta karibi ihari wenda ngo mbe nkubangamiye. Ati ntabwo mbangamiye man, ntabwo mbangamiye. Man, ibintu byagendaga se? Cyo biracamo. Rono. Ewana njye amasaha yarangiranye yo kurya ndavuga ati wafatiraho ntacyo byaba bitwaye. Ewana fatiraho nta ribi kabisa. Funke! Mwese man, we nta kuntu wareba umwana ugafataho. Ewana wagize ngo se mvuye mu rugo nagize uko mbigenjeje. Kanze mbutere sha. Ariko man binabaye byiza yazana agafoke nkagufasha. She what? Hey! Aye mi temi ba mi. Kandi uvuye iwanyu uri Ha, reka sha nikiniraga. tujya gukina na so. Ese man kuba tugiye gusangira hari ikibazo biguteye? Happy ntacyo. You be mumu. Ahubwo se agafoke gahari ni aka konyine. Oya ntabwo ari aka konyine, wewe ukoresha aka ngaka noneho njye reka ndebe akanjye. Hari. Turashize none. Funke! Funke! It was at this moment that he knew Ese twavuganye kubipfunyika se. he fucked up. Abantu b'ubu sinzi ukuntu babaye. Ndebere, we mwuzukuru wa Ngunda ariko bavuze. Kandi nabibonaga. Ndajya kukuzanira ifoke nkasanga ukubise ishashi. Bonye ujya kuzana ifoke ahubwo ngira ngo ugiye kuzana ibindi wongere. Kongerwa inkoni. Ko kingana ni nako kiri. Ihangane nyine. Ubundi se ko waguhaye aguhata. Zanira amazi ndenze ariko nawe uze urye dore biracyariho. Urwo rufu rwawe se ruraba rwakoroheye. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ariko se bro, aya mazi nzaniye none harimo ibiki? Yanywe sha ndabona ujya byose nka za ngurube z'inzungu. Yes. So nizere ko iyi video yagushimishije. Ikintu cya mbere ngushimira ni ukuba wafashe umwanya wawe ukayireba. Ikindi ngusaba ni ugukora subscribe, ugakora share, ugatera comment. Ciao ciao.